Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwese mwa mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu, ari nako kandi mboneraho gukomeza kubifuriza umugoroba mwiza ndetse no gukomeza kugira intangiriro nziza z'icyumweru. Twihuse cyane rero tugiye kugaruka ku makuru nabagejejeho ku munsi wa mbere, dore ko twari n'aba mbere mu kuyabagezaho. Ni amakuru twabagejejeho mu gitondo cyo ku wa mbere tariki 21 Ugushyingo 2020, agaruka ku musirikare mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda witwa Sergeant Robert Kabera, wamenyekanye cyane mu muziki nka Sergeant Robert, dore ko byavugwaga ko yasambanyije umukobwa we yibyariye w'imyaka 15 ubundi ngagatorokera mu gihugu cya Uganda. Ni nyuma yo kugera muri Uganda rero yatangaje ko yaturutse kubera impamvu za politiki, ndetse yanatangaje byinshi bitandukanye twakomeje kugenda tubagezaho. Turaza no kugenda tugarukaho muri no nkuru yacu nk'ibisanzwe gatanu kuri gatanu, ariko kandi nyuma yaho atangarije ibyo, bamwe rero mu muryango we barimo n'abavandimwe be bararakaye cyane bibaza impamvu yahisemo gusiga icyashya ingabo z'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cye muri rusange. Bakaba rero banyomoje ayo makuru yose bashyira ukuri ahagaragara, ndetse rero tugiye kuba turebera hamwe uko kuri batangaje. Nkwibutsa ko rero usibye n'aya makuru agaruka kuri Sergeant Robert Kabera, ndagira ngo rero nkwibutse ko tukugezaho n'andi makuru atandukanye aho twibanda cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, haba muri politiki, muri showbiz, sport, ubumenyi, imyidagaduro n'andi makuru menshi ubutasanga ahandi. Reba aho hasanditse subscribe, rero magambo atukuru hakande gatanu kuri gatanu gikomeza kubana natwe. Twihuse rero reka tugaruke kuri hano makuru avuga ko umuryango wa Sergeant Robert Kabera wamaganye ibyo yakoze asambanye umwana we yibyariye, maze uyu muryango we umusaba kwishyikiriza ubutabera mu maguru mashya. Ni umuryango wa Sergeant Major Robert Kabera uherutse guhunga ubutabera akajya mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda, wamaganye ibikorwa bye byo gusambanya umwana we w'imyaka 15, maze umusaba kwishyikiriza ubutabera aho gukomeza kwambika isura mbi igisirikare cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Rwanda muri rusange. Ni mu gitondo cyo kuwa mbere tariki 21 Ugushyingo 2020, Rwanda Update yatangaje inkuru mbere y'abandi yuko hari umwana w'imyaka 15 bivugwa ko yasambanyijwe na Sergeant Robert Kabera, wamenyekanye mu muziki nka Sergeant Robert, ndetse ko uyu muhanzi yahise atoroka akaba ari gushakishwa uruhindu. Ni nyuma rero igisirikare cy'u Rwanda cyahise nacyo gitangaza ko cyatangiye iperereza kuri uyu musirikare wamenyekanye nk'umuhanzi kuva mu mwaka 2009 akora indirimbo zirimo nk'iyamenyekanye cyane yise Impanda, ndetse rero wari n'umwe mu bagize Ami Jazz Band. Ni nyuma y'iminsi ibiri yonyine Sergeant Robert yagiranye ikiganiro n'ikinyamakuru Daily Monitor cyo mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda, maze yemeza ko ariho yaturukiye ndetse ko asaba iki gihugu kumuha ubuhungiro. Yavuze ko ibyo gusambanya umwana we kari ibihuha ndetse no kumubeshyera kahubwo hari izindi mpamvu za politiki zibyihisha inyuma. Maginga ya rero umukobwa we aracyari kwitabwaho n'inzego z'ubuzima, ni nyuma rero yo gukorerwa ibyamfura mbi na sumubyara. Umuvandimwe wa Sergeant Major Robert Kabera yamusabye kwishyikiriza inzego z'ubutabera mu gihugu cy'u Rwanda ngakareka gukomeza gusiga isura mbi igihugu cyamubyaye. Umuryango we wavuze ko ibyo yatangaje ko ari gushakishwa ku zindi mpamvu katari ukuri kahubwo ari ibinyoma, ndetse karimo kugenda ahimba ibyo binyoma byose aharabika u Rwanda rwamubyaye. Sadi Ngabo wahuje se yagize ati: twe nk'abagize umuryango twamaganye twivuye inyuma ibikorwa bigayitse byo gusambanya umwana we, hanyuma agatoroka ubutabera abeshya ko guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda irimo kumuhiga ngo kuko ari umuryango wa Rwigema. Ngabo yakomeje agira ati: Robert nanjye duhuje data, icyo nakubwira ni uko nta hantu na hamwe duhuje isano na Rwigema. Nakwiye rero gukomeza gukoresha iryo zina akikingira ikibaba mu byaha yasize akoze asebye umuryango ndetse n'igihugu cyamubyaye. Akaba yasabye umuvandimwe we ariwe Robert kwishyikiriza inzego z'ubutabera agira ati: biteye isoni rwose Robert ahitemo kubeshya koko, mu by'ukuri yasebeje umuryango.
Yakomeje agira ati “Kuba umuvandimwe wanjye yahungira muri Uganda nyuma y’ibyo yakoze ni amakosa akomeye cyane. Nk’umusirikare rero akwiye kwishyikiriza ubutabera ibyo yakoze biha isura mbi igisirikare n’umuryango we. Ni mu kiganiro rero yagiranye na Daily Monitor uyu musirikare Sergeant Robert yavuze ko yatorotse kwa 18 Ugushyingo ari kumwe n’umugore we yinjira ku butaka bwa Uganda anyuze mu nzira zitemewe ni ku mupaka wa Kagitumba ngo yasize mu Rwanda abana be batatu bakuru n’uruhinja rw’amezi arindwi. Ubwo rero yavaga mu gihugu cy'u Rwanda yajyanye n'urwo ruhinja gusanga ageze ku mupaka wa Kagitumba mu nzira agombaga kunyuramo asanga irimo amazi menshi maze ngafata umwanzuro wo kuruha abagira neza kugira ngo rutarohama arusiga mu gihugu cy'u Rwanda cyo akomezanya n'umugore we mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Icyo nakwibutsa muri no nkuru yacu ni uko Sergeant Robert atari we musirikare wa mbere mu ngabo z'u Rwanda utangiye atorokera mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda dore ko hari n'abandi benshi bagiye batorokera muri kino gihugu aho twagaruka nko kuri Lieutenant Gerard Tindifa watorotse kwa 18 Gashyantare ndetse ni nayo nzira Kayumba Nyamwasa na Patrick Karegeya banyuze mbere yo kujya muri Afrika y'Epfo. Ibi rero bishimangira uburyo Uganda yemeye kuba ikiraro cy'abakekwaho ibyaha mu Rwanda ikaba kandi ari igihugu gikunze gutanga ubuhungiro kikanafasha abasize bakoze ibyaha hano mu gihugu cy'u Rwanda kubona rero uburyo babona ibyangombwa bakajya mu bihugu bitandukanye kwihuza n'imitwe y'iterabwoba. Reka tugaruke muri Gashyantare 2020 nibwo u Rwanda na Uganda basinyanye amasezerano yo guhererekanya abanyabyaha. Yasinywe rero mu nama yahuje abakuru b'ibihugu bane igamije kugarura umubano mwiza hagati y'ibihugu byombi ni inama yabereye ku mupaka wa Gatuna cyangwa se Katuna ndetse n'inamakuru icyo gihe twakunze kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu. Aya masezerano akaba rero yari akomeye cyane kuko u Rwanda rukunze gushinja Uganda gucumbikira abakekwaho ibyaha binyuranye bahunze ubutabera no gukingira ikibaba ibikorwa by'imitwe igamije kuruhungabanyiriza umutekano birimo rero iby'imitwe ya RNC uyu ni umutwe w'iterabwoba wa Kayumba Nyamwasa FDLR umutwe witwara gisirikare ahanini ugizwe n'abasize bahekuye u Rwanda mu mwaka w'1994 hari ruduru nana n'indi itandukanye. Kuri ubu rero ikiri kwibazwaho muri iki gihe ni ukumenya niba koko Uganda izubahiriza ibikubiye mu masezerano yasinyanye n'u Rwanda maze kohereza Sergeant Robert ukekwaho icyaha cyo gusambanya umwana we yibyariye. Ngayo nguko rero mukomeze mugire ibihe byiza munadusigira ibitekerezo byanyu bitandukanye aho hasi. Njye gatanu kuri gatanu rero ni mu kanya gato ngaruka nkomeza mugezaho n'andi makuru atandukanye.